Nzovu ngaho se sohoka turebe iyo myenda kuri nagukwira. Namwe urabugira ikibazo. Sohoka. Urabona ntakeye. Ariko si ibintu bibaho. Byose mbi, byose mbibonye kwa data bukwe. Nzovu na nawe uri umuturage rwose. Umuturage. Ubu ugiye kujya uvumba guhera ku rugwagwa kuzamuka kugeza ku mutoni kw'uturayi tumaze iminsi turi gusinda. Uturayi two koroshya. Wenda ibiri umukarita siyazeri. Ku nzovu yabaye umutuku. Njye kubana n'uyu mukobwa ngiye biranyandika kabisa. Ngiye kuzifatira igituranyi mu karita si kubana nawe. Gusa sitazi umuntu. Ntabwo ndi no kuri kwimana. Ntabwo ndi no kuri kwimana. Nzovu na nawe uri um
Мэш. Абаси! Аллилуйя. И меня прядие, и когда